nifuzaga kubasomera ahangaha ku birebana n'isengesho ryasenzwe n'umwami Yesu. Ndizera ko ari mu gice cya gatandatu niba nibuka neza. Aha. Ni ku murongo wa cyenda. Nuko ntimugase nabo kuko so azi ahangaha aravuze ngo kuko azi ibyo mukennye mutaramu mbere yuko twebwe tugira gute tumusaba cyangwa se tugira icyo tumusaba. Soma bisome aho ngaho. Ego. Nuko ntimugase nabo kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba. Ariko sa nk'uhera haruguru gatoya ahabanza. Oya, hera ku murongo wa gatanu byibuze. Soma aho ngaho kuko ngaho ni ingirakamaro ko tubisoma. Awari ni ingenzi. Nimusenga ntimukamere nk'indyarya kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe. Ndababwira ukuri yuko bamaze kubona bamaze kugororerwa ingororano zabo. Wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukingurugi uhere kusenge so mwihereranye. Nuko so ureba ibyiherere azakugororera mu ruhame. Namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani bagira bibwira yuko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa. Nuko ntimugase nabo kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba mbere yuko mumusaba. Nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ntuduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe ndetse n'icyubahiro none n'iteka ryose. Amen. Kuko nimubabarira abantu ibyaha byabo na so wo mu ijuru azababarira namwe. Ariko nimutababarira abantu ibyaha byabo na so nawe ntazababarira ibyaha byanyu. Urakoze cyane. Rero aho ngaho harimo umugabane w'ingenzi cyane aho yabaye nk'udusomera hariya yabanjirije, aha tubwira ko amasengesho yacu ntakabe isengesho rirerire, ntakabe amasengesho maremare ndetse yo mu ruhame kugira ngo abantu batubone, kugira ngo ndetse abantu batwumve. Kuko njyewe hari umupastori nzi iteka ryose yasenga agakoresha amagambo atunganyije neza ari ku murongo, abantu bamwumva asenga bakaba batuye mbega ubumenyi uyu muntu afite, abafite amagambo rwose ateguye neza meza. Uwo ngo aba yamaze kubona ingororano ze gusubizwa kwe aba yamaze kukubona, ariko gushimwa n'abantu. Rero iryo ni ifuti inshuro nyinshi rikorwa n'abapastori. Ubwo mu materaniro iyo bagiye gusoza amateraniro basenga isengesho rirerire cyane, amasengesho umwami nk'uko yabivuze, injira mu cyumba cyawe wiherereye, ukinga urugi, usenge so wiherereye, azakugororera mu ruhame
aho wiherereye wiherereye ku giti cyawe niho wakora isengesho rirerire ari kuri imbere y'Imana wenyine ugasenga ugatakamba ukarira niba no kurira nabyo bikenewe nabwo ukaririra umwami uri musaba wenda usengera mwene data runaka usengera mwene data wundi runaka usengera mwene data urwaye ugasaba ariko mu gihe ugiye gusoza iteraniro ryo gusenga nk'umupasteri amagambo yawe agomba kuba make kubera yuko ntabwo ugomba gukora isengesho rirerire cyane icyo ukwiye gukora ni ukuvuga uti data ndagushimiye n'ugushimira gusa gushimiye ku bw'aya mahirwe waturonkeye tukabasha kuba twarahanga duteraniye hamwe turimo tugirana ubusabane hamwe na bene data ngo tuzi uko ibi ngibi kunezeza none ubu ngubu nsezereye bene data mu mahoro buri wese ashyikiwe mu rugo rwe amahoro kandi ajyana umugisha buri wese umurinda kaga kose mu nzira mbashyize mu biganza byawe iryo ni isengesho rigufi ndetse ritana gutwara n'iminota ibiri cyangwa se iminota itatu ariko haraho mwene data umupastor asenga karira gasengera mwene data runaka na runaka keretse hari icyifuzo mwene data yakugejejeho cyangwa se mushiki wacu by'umwihariko akakubwira ati ukabwira iteraniro uti dusengere mwene data ufite wenda ikibazo runaka cy'ubuzima umupastori rero iryo sengesho akaba yarikorana n'iteraniro ryose nk'uko byasabwe icyo cyifuzo kikagezwa imbere y'umukiza w'indwara imbere y'Imana kuko niyo yishyizeho uburwayi bwacu bwose ndetse n'imibabaro yacu uburibwe bwacu bwose nuko kuvuga uti mwene data runaka tumushyire imbere y'Imana mu izina nk'uko yabisabye kugira ngo mwami mu mbabazi zawe n'ubuntu bwawe aba ari wowe umukura muri iyi mibereho kuko ari weho ubasha gukiza indwara muhe kwizera kugira ngo abashe kwakira gukira indwara mu izina ry'iteka ry'umwami wewe nta mpamvu ugomba gusenga usubiramo ibintu imbere y'umwami ukongera ukagaruka ukabisubiramo nk'aho umwami yabyibagiwe hoya ntabwo bikenewe si ngombwa aha nk'ugutyo yego neza nuko nguko nuvuga ngo uri nko mu biro byawe aho ngaho wiherere rwose mu biro byawe ugasenga ukavuga uti wibuke mwene data na mushiki wacu runaka dore yagize kino kibazo umwami nuko ugasenga uvuga uti umufasha soke muri kiriya kibazo aho ngaho niho wamara igihe ushaka cyose uri imbere y'Imana uri musenga uri mukuramya Imana uri mushimira uri musingiza izina ryayo uri musengera bene data usengera undi mu pastori runaka uti na mwene data runaka yaransabye kuyahunza mugeze imbere yawe ugasengera mu pastori runaka uti ndasengera mu pastori wampamagaye aho ngaho ukaba uri muganira n'Imana kandi niyo yonyine yabasha gukemura icyo kibazo aho nta kibazo biba biteye ahwiherereye ahubwo ikibazo aho kiri ni muri rya sengesho ry'igihe ugiye gusoza amateraniro ukumva umupastori arimo asoza amateraniro aho ngaho agatangira ati dora gasubiramo agatangira gusubiramo ibintu bimwe abisubiramo umwami nk'aho umwami yibagiwe akongera nanone akabisubiramo agakomeza bya bindi yavuze akongera akabisubiramo agasubiramo isengesho rirera abantu bakarambirwa bakananirwa ibyo siko bimeze kuko iryo sengesho ntabwo rero arimo rigezwa ku Mana ahubwo buri musenga kugira ngo abantu bakumve ko usenga rwose kandi usenga isengesho rirerire ndetse aneza mu gutangira watangira gusenga ugatangira kubwiriza kereka ari
kereka ari byo by'umwihariko. Hariho mwene data umwe wabimbwiraga, papa wa William yitwaga ngo iki? Paras. Hari wagiye hahandi bahita ngo iki? Yitwaga Edwin Paras. Yagiye ahitwa muri Kiba. Nuko agezeyo baramubwira ati ahangaha nta ubwiriza. Hari umunyakanada wari aho ngaho, baramubwira ati ahangaha nta ubwiriza. Aha nta ubwiriza. Ati kimwe gusa wakora ahangaha, uwo mupastori waho ngaho yari yagiye niko yamubwiraga. Nuko Pedro ndizera ko ibyo ngibyo abizi. Nuko ariko muri icyo gihe niho yari yagiyeyo, byari bibujijwe rwose. Baramubwira ati kimwe wakora gusa, nta kubwiriza no gusenga gusa, turaguha umwanya wo gusenga gusa. Nuko aravuga aratangira asenga ati mwami ndagushimiye ko watwohereje umuhanuzi wawe. Nuko atangira kugenda avugamo n'ibyanditswe ati dore wamutumye nk'umuhanuzi waje kugira ngo aduhishurire ijambo ryawe. None iryo sengesho rye ryamaze nk'iminota 40. Mu buryo bugaragara yarimo atanga ubutumwa ariko arimo asenga. Aho nta kibazo yashoboraga kuba yagira kuko bari babimwemereye. Ariko wowe mu gihe ugiye gusoza iteraniro, nta mpamvu, ntago bikenewe, nta mpamvu yo kunaniza abantu ujya kubananiza muri ibyo, ahubwo mu buryo bworoheje no kubasezerera uti tuvuye imbere yo kuga atubungubu muri rino teraniro, ntago tuvuye imbere yo kugaragara kwawe, ahubwo tuvuye hano hantu ariko turifuza ko kugaragara kwawe kubana natwe. Urinde bene data aho berekeje mu ngo zabo. Iyo ni isengesho ryose rigufi rwose, ati mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo William ukomeye, cyangwa se uko weho wa, kuko kuri jyewe wazanye guhishurwa ku izina rishya ry'iteka ni William. Ariko abantu ntibakabyitiranye nk'aho ari izina ry'umuntu. Ntabwo ari izina ry'umuntu, izina ry'iteka ry'Imana ni ry'iteka. Nuba ngo kuko nayo ni uwiteka, iryo zina naryo ni izina ry'iteka ry'Imana. Nuba ngo ryabayo kuva no mu itangira. Icyo ni ikintu cyahishuwe nk'uko wahishuwe izina ry'ubucunguzi rinyuzwa mu mubaji witwa Yesu. Nuko ubu nabwo hahishuwe izina ry'iteka, izina rishya ry'umwami, ariryo zina rishya rya Yerusalemu nshya. Rero iryo zina ryari rihari, Imana yari rifite. Ariko mwene data William mbere y'uko agenda yaravuze ati Benji, dore izina ni William. Rero twebwe tuzi uko akanwa k'Imana karimo katwigisha ukuri, kandi tubyizeye n'umutima wacu wose, kandi tuzi uko iryo zina ryo kwisubiza byose turifite. Ariko namaze gutahura yuko abapastori benshi batwara igihe kirekire barimo basubiramo ibintu mu gihe bakagombye gusenga isengesho ryumvikana bakarigeza imbere y'ikiremwa cy'ikirenga, kuko ni ikiremwa cyumva kandi izi uko ikunda abana bayo, kandi ibarinda, kandi yifuza ibifuriza ibyiza, yifuriza ibyiza abana bayo. Rero twebwe ntago tugomba gukoresha nabi ngo tunanize bene data wabari aho ngaho. Bikwiye kuba ibintu birashe ku ntego, kandi bishingiye mu mwuka, kandi biturutse mu mutima, rikaba isengesho ryoroheje riturutse mu mutima, kandi icyo uri musaba kikaba giturutse mu mutima, atari isengesho ryo gufindafinda, atari amagambo y'impfabusa, ukaba wumva ko rwose usizwe kugira ngo ukore iryo sengesho, kugira ngo umwami wacu aho umugisha iryo shyanga. Rero mu
mwitegereze n'uburyo Imana yabigenzaga mu isezerano rya kera. Imana yabibwiye Mose ati genda ubwire iryo shyanga amateraniro narangira muri bo bajye bavuga bati umwami aguha umugisha kandi akurinde. Umwami Uwiteka kumurikishirize mu maso he, Uwiteka kugirire neza kugirira ibambe. Bisome biraho ngaho murumva uburyo byoroshye nibwo buryo Imana yabyigishije n'umuhanuzi. Yego, soma. Uwiteka bwira Mose ati bwira Aroni n'abana be uti uko bari ko muzajya muhesha Abisirayeli umugisha muti Uwiteka guha umugisha kurinde akumurikishirize mu maso he akugirire neza. Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro. Uko bari ko bashyirisha izina ryanjye ku Bisirayeli nanjye nzabaha umugisha. Ese ninde uzabaha umugisha? Uwo ninde uzabaha umugisha? Umutambyi ni uburimo asubira amaya magambo. Ariko se ninde uzatanga uwo mugisha? Ni Imana. None se nibande babagomba guhabwa umugisha? Niryo shyanga riba ryizeye ibyo ngibyo biba birimo bivugwa bisubirwamo bivugwa n'uwo mukozi w'Imana. Kubera yuko ashobora kubaho abavuga ngo ariko se ko ari byo bahora basubiramo buri gihe, ni bwa bupfapfa basubiramo buri gihe. Uwo muntu nta na kimwe yigera yakira, murabisobanukirwa? Ahubwo ibyo bihabwa babandi bashikama mu kugaragara kw'Imana mu kubaha no guca bugufi, bakakira ayo magambo bazi neza ko ari Imana yategetse ko bakwiye guhabwa umugisha. Batyo uwo ninde ubivuze atyo? Ni umwami avuga ati nanjye nzabaha umugisha. Ariko ibyo ni iby'abantu mu by'ukuri babaciye bugufi bateze amatwi bakakira ibyo, ari wo baba batabiha agaciro bidafite icyo bibabwiye. Abo nabo Imana ntacyo bavuze ku Mana, nk'uko kuri bo ntacyo Imana ibivuze, nabo ku Mana ntacyo baba bamaze. Rero ni ingirakamaro ko abapastori bamenye ibyo. Ni nka cya gihe Bibiliya ivuga ngo iki? Ngo kubwo kwizera ibyo kurya byezwa bite? Bivugwa byanditse he? Yanditseho ngaho mu na kubw'isengesho ngo kubwo gusenga ibyo kurya urabishimira Imana, sibyo? Ugashimira Imana kuko Imana iba yakuronke ibyo byo kurya. Ibi byanditse muri Bibiliya, byanditse muri Timoteyo wa mbere igice cya 4 murongo wa 4 avuga ati kuko ibyo Imana yaremye byose ni byiza, ntiharimo icyo gutabwa iyo cyakiranywe ishimwe, kuko cyezwa n'ijambo ry'Imana no gusenga. Ntiwumva ko icyo ukwiye gukora ari ugusenga? Ugasenga Imana, icyo Imana yakuronye ukagishimira ukagisengera. Ntabwo ukwiye kubaza ngo ese ibi ngibi nka kwa kundi Abayahudi babigenzaga, bavuga ati reka tubanze tugenzure niba uwabazi inka yarakoresheje yaragendeye ku mategeko n'amahame y'Abayuda. Ibyo ngibyo ntawe ukwiye kubibaza, ntawe ukwiye kubibaza. Ni ugushima gusa kubw'isengesho ndetse no kubw'ijambo ry'Imana, ibyo byo kurya bikezwa. Kuko ni ugusaba, tugasaba ko umwami yakweza ibyo byo kurya akabiha umugisha, ndetse ugashimira ko yabashe kubikuronkera, ndetse ugasabira n'umugisha bene data n'abashiki bacu babiteguye. Uti kandi ndagushimira kubw'inzira wakoresheje kugira ngo turonkere, kubera ko iteka ryose haba habonetse uwagize icyo akora, undi akazana iki, undi agatanga ituro, wenda akazana amafaranga yatuwe n'umuntu runaka. Iyo ni inzira ibikwiye guhabwa umugisha mu izina ry'iteka ry'umwami. Nuko hamwe n'iryo sengesho bagahabwa umugisha, atari nka kwa kundi mwene data. Ndibuka mwene data umwe
yatangiraga gusenga nuko agasenga agasenga asengera ibyo kurya bikagera ubwo bikonja mu gihe yari masenga yarasengaga akavuga ati mwami dore hariho ati nkweretse abakene bo mu Bushinwa dore ni benshi kandi rwose ntibakagira icyo babura bari abashinwa kuko ni na benshi kandi nuko ati kandi mwami nongeye kukwerekana abahinde kandi nabo ni benshi nabo dore bagirira imbabazi ubaronkere akavaho ngakerekeza mu Barabu akavuga ati agakomeza agasenga isengesho igiye soje isengesho hariho mwene data wabaga yatangiye kurya yatangiye kwirira akavuga ati we watangiye kurya akavuga ati dore cyagiye warwinjiye mu Bushinwa nibwo natangiye ati igiye warurimo werekeza mu Bushinwa nibwo nahere ko ntangira kwirira nane yiririye rero twebwe twe tugomba kuba abantu ese umwami si ubyivugiye muri twebwe ntihakabemo ibintu dusubiramo by'impfabusa bidafite icyo bimaze abantu bamwe bibwira yuko kuri uko gusubiramo ibyo ngibyo mu Baroma ni ibintu bisanzwe mu idini ry'Abaroma ni ibintu rwose bimenyerewe basubiramo rozari ishapure bakayi abari ndende rozari bakayisubiramo bavuga amen bagakomeza baryo basubiramo retania na magambo bavuga bayasubiramo kugira ngo umwami abumve ari ku mwami byo ntaga byumva umwami ntago ari igipupe ntago imana ari igipupe ntago ari igipupe cyo gusaba usabe kuko uwashaka ko bamuramya ni mu mwuka ndetse no mukuri abantu kandi bajya imbere yayo bafite umutima uciye bugufi ntago yo ireba ibyo hanze yo ireba mu mutima ikamenya impamvu rero ni ingenzi icyo gice cyo gusenga ni ingenzi